Uko mubibona rero ubu rubanza rw'abisi ruratangiye, tugiye kwifashisha Imana yirarire mu kuba twacira urubanza abisi. Tugiye kwifashisha n'Imana bita Yesu Kristo, tugiye kwifashisha n'iyo bita Bikira Mariya, tugiye kwifashisha n'indi bita Imana umurinzi, Imana y'umurinzi. Noneho rero muri uru rubanza turi bucire abisi, turifashishwa na korowani yamanutse ivuye mu ijuru, akaba ari nayo turi bwifashishe cyane. Turaza kwifashisha na Bibiliya ntagatifu, turaza kwifashisha na Bibiliya yera. Ubwo hari n'izindi mana na nyinshi turi bugende twifashisha, hari izo twatumiye, hari n'izindi ziri buze nk'iyingiyi ryangombe, iyingiyi bita nyabingi. Okay, ni nyinshi cyane rero turi buze kwifashisha, ariko turaza kureba namwe mu mategeko agenderwaho. Turaza gusoma bimwe mu byanditswe bivugwamo hano, nko mu gitabo, nko muri Korowani yamanutse ivuye mu ijuru. Turasoma muri surati ya 60 yamanukiye Imadina, ifite aya 13. Reka dusome. Nk'urugero rwa Shayitwani ubwo yabwiraga umuntu ati, hakana. Amaze guhakana aravuga Shayitwani ati, mu by'ukuri njye ndakwitaruye rwose, njye ni nyara nyagasani w'ibiremwa. Alright, amazing. Let me to repeat again. Surat ya 60 yamanukiye Madina, ifite aya 13. Nk'urugero rwa Sheitwani ubwo yabwiraga umuntu ati, hakana. Amaze guhakana aravuga Shayitwani ati, mu by'ukuri njye ndakwitaruye rwose, njye ntinya ara nyagasani w'ibiremwa. Okay, twari turimo kureba tuvuga nyine mu guca imanza nyine, kuko n'urubanza rwa Shayitwani narwo turaza kumucira urubanza. Ariko Bibiliya ivuga yuko mu byahishuwe igice cya 20 yuko azafatwa akabohwa. Muri Bibiliya ntagatifu Revelation chapter 20:27, reka turebe. Revelation chapter 20:27, Bible says, imyaka 1000 nirangira Sekibi azarekurwa ave mu buroko bwe. You need to understand Revelation chapter 20:27, Bible says, imyaka 1000 nirangira Sekibi azarekurwa ave mu buroko bwe. Mu gihe twari tukiri mu guca imanza, ese koko mu guca imanza muri Matayo igice cya 19:28 haravuga ngo umwana w'umuntu azicara ku ntebe ibitabo bibumburwa, nuko ngacira imanza abapfuye abazima n'ibiremwa. Kuko urabona hariho ibiremwa byinshi, hariho ibiremwa by'umwuka, hariho ibiremwa by'abamarayika, hariho n'ibiremwa bigiye bitandukanye byinshi, mbese bigiye bitandukanye. Ariko umwana w'umuntu ahabwa ubutware, ni ubutware njye nk'umwavoka nahawe, ndi umwavoka, ndi umucamanza. No muri Zaburi igice cya 82:6 turavuga ati, mbagize Imana. Ni ukuvuga ngo
Imana yaduhaye ubutware bwo gucira ab'isi urubanza. Dore rero urubanza rwo ibintu by'isi nguko ruzagenda, ariko nkaba mfite n'abandi batumirwa nanone mu kanya turi buze kubakira, baza kuvuga uko izo manza zigomba kugenda no gukurikira n'ukuntu zikurikirana. Yuko Imana iri mu ijuru yampaye ubutware bwo kugira ngo ncire ab'isi urubanza, ariko si njyewe wabyihaye, akazi hari uwakampaye. Iyo rero yicara hera hahera, yicara ku ntebe ya Arashi, ku mutwe wayo hari abasirafi, yicara ku bakerubi, igoswe n'ibizima bine n'abakuru 24 n'abamarayika. Iyo rero niyo uwera wa Isiraheli, niwe wanzanye mu rubanza ngo nuko twicara ku ntebe, ngo ibitabo birabumburwa, ngo umuntu wese ngo acirwe imanza z'ibyo yakoze. Rero nubwo twifashishije imana zigiye zitandukanye, uretse ko hari n'izindi mana tutari buvuge amazina yayo, hari nk'ikibazo wenda twabanza gukemura twifashishije bimwe mu biremwa bya hano, wenda nk'ikibazo cya mbere, wenda reka ne kwiharira ijambo abandi turi kumwe mubashe kumbaza, ese ko haba hari ibindi bibazo byaba bikomeye twabasha gukemura mu gihe tugitegereje guca urubanza, kugira ngo urubanza rw'ab'isi rugere ku musozo tujye mu ijuru rishya n'isi? Hari ikibazo mwamufite muvo twatangiranye iki kiganiro, wenda mukaba mwambaza mu bibazo bimwe twaba dufite aho ngaho? Ese ni ukubera iki papa bamupfukamira bamuhanagura ibirenge? Abenshi nyine icyo kibazo, abenshi nyine nakunze kukibaza n'abandi bantu, kubera ko cyari ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo muri iyi si Bibiliya iravuga ngo muri Zaburi igice cya 82 umurongo wa 6 ngo mbagize Imana. Ni ukuvuga ngo wowe papa akisobanukirwa yahise abona koko kari Imana nyine. Ni ukuvuga ngo unarebye neza mu byahishuwe, bavuga umugome uzahishurwa, bavuga uriya mubare wa 66 ko ari n'umubare w'umuntu, ngo ni uko ngo azungira hamwe idini, ngo ni uko abazihuza amadini yose azihuza, ariko itegeko urumva ko rizajya riva kwa papa n'ijambo avuze, bamwe bakayumvira, abamubonye bakamupfukamira bakamuramya. Ariko ngo umunyabugome wavugwaga aribwo Yesu yabwiraga abantu ati nimubona ikizira kigeze ahera hahera, wa munyabugome wahanuwe na Danyeli ugaragara muri mu gitabo cya Danyeli, ati muzitonde cyane. Ni ukuvuga ngo ba uriya mubare 666 ni umubare w'umuntu, ariko uwo muntu nyine ubwo tujya tubona inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ni ukuvuga ngo wenda reka ne gutinda ku munyabugome wiyerekanye mu gihe cye kandi akaba arimo gukora, ariko reka twe gutinda kuri uwo munyabugome wigaragaza. Ngaza ngira hamwe itorero ngo kandi azarwanya abera. Hari ikindi kibazo twakomerezaho? Na no kuvuga ngo mu gihe tugitegereje ikindi kibazo byibuze hari n'ibindi bibazo, wenda nimba hari ikibazo cya kabiri mu gihe tugitegereje. Hari ikindi? Ese no kubera iki abapantekoti batajya basenga ku isabato? Ni ukuvuga ngo abenshi dufatanyije ikiganiro nyine impamvu batajya basenga ku isabato, batajya basenga ku isabato. N'ubundi ibi byose nyine nk'uriya wenda tuvuge nka umunyabugome uzahishurwa, ubundi umunyabugome ni uburwanya iby'Imana cyane cyane n'amategeko y'Imana bakanayahindura. Ni ukuvuga ngo uhereye kera kose nyine abantu benshi basengaga ku isabato, ariko biza guhinduka amadini amwe atangira kuzajya asenga ku wa mbere ariwo ku cyumweru, ariwo munsi w'intuza w'ikigirwamana cy'izuba.
ikigirwamana cy'izuba rero bakiramyaga ku wa mbere bakagitangira ibitambo. Ariko noneho iyo urebye bari abantu basenga ku cyumweru, bavuga yuko ku cyumweru ari umwuka wera yamanukiye, bavuga ko ku cyumweru ariho bari bari mu nzu umwuka w'Imana akaza akabajyamo, kandi ku cyumweru ariwo munsi Yesu yazutseho. Ariko nubwo bimeze bityo, nubwo ku wa mbere w'iminsi irindwi ariho Yesu yazutseho, kandi ku wa mbere ari naho umwuka w'Imana wavuye mu ijuru akaza agakwira abantu bakavuga indimi nshya, ariko si wo munsi Imana yavuze tuzajya dusengaho, ni ku wa gatandatu w'isabato. Aya ni nayo mpamvu muri Yesaya 66 avuga yuko isabato mu ijuru tuzajya tuyubahiriza, tukazajya tuza tugasengera imbere y'Imana ku munsi w'isabato. Muri Yesaya igice cya 66, urumva byose bizakurwaho, ariko isabato yo ntago izakurwaho, kuko nitugera no mu ijuru nayo tuzakomeza tuyikurikize. Ya hari ikindi kibazo mu gihe wenda ngiye kwinjira mu rubanza, turebe nimba hari ikindi kibazo mwatubonera tube twakwinjira mu rubanza. Ikibazo cya nyuma tukubaza, ese ni ukubera iki abahamya basenga ku munsi wa gatandatu? Ahubwo ni ukuvuga ngo wenda icyo kibazo kiravuga kiti abahamya ba Yehova ko bavuga ngo tuzaba mu isi nshya cyangwa se mu ijuru rishya, ni ukuvuga ngo bo iyo bavuga mu isi nshya ni ukuvuga ngo tuzaba mu isi nshya. N'ubundi muri Zaburi hatubwira yuko isi yahawe abantu kandi ariyo bazabamo. Ariko no muri Yohani igice cya 14 Bibiliya iravuga ngo tuzaba mu ijuru, ngo kuko hari amazu menshi twateguriwe tuzabamo. Ariko noneho rero ni ukuvuga ngo ese haba hagiye kuba ibice bibiri, igice kimwe kikazaba ku isi ikindi kikazaba mu ijuru? Ni ukuvuga ngo ni urubanza tuzakomeza gukurikirana muri ibi bihe biri imbere nyine. Ya noneho ubwo reka dukomeze, ubwo tugiye guca urubanza hari imanza nyinshi nyine ndaza kuzivuga, harimo nk'urubanza rw'abamarayika baciwe mu ijuru. Ni ukuvuga ngo ruriya rubanza rw'abamarayika baciwe mu ijuru, ni ukuvuga ngo ruriya rubanza rw'abamarayika baciwe mu ijuru, ni ukuvuga ngo Bibiliya iravuga ngo ushuka mu rubanza bamwe muri abo bana bato. Tugiye gusoma muri Matayo igice cya 18 umurongo wa 6. Matayo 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 igice cya 10 Matayo igice cya 18 Matayo igice cya 18 igice cya 18 umurongo wa 6. Yesu arababusubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura. Ukuvuga ngo ahangaha ni igihe tuzaba turi ku urubanza rw'abisi rurasohoye. Uru rubanza rero ni ukuvuga ngo hariho ibishuko byaje, ni ukuvuga ngo mu ijuru haba urubanza, haba intambara ikomeye nk'uko biri mu byahishuwe igice cya mu byahishuwe igice cya 12, ngo ni uko mu ijuru haba intambara ikomeye cyane, ngo Satani yaragiye ashuka abamarayika, amajije gushuka abamarayika batera ubwami bw'Imana baraburwanya. Nuko Mikayire na Gaburiheli n'abandi bamarayika barwanya ubu icyo kiyoka, barakinesha bakijugunya hasi. Nuko icyo kiyoka kimanukana na kimwe cya gatatu cy'abamarayika. Ariko ni ukuvuga ngo Bibiliya iravuga ngo ushuka bamwe muri abo bana, urumva ko nabo barashutswe, kandi noneho
bakimara gushukwa bivuze ngo Yesu yaravuze ngo ushuka umwe muri abo bana bato ngo ibyamubera byiza nuko bamushyiraho urusyo bakagenda bakamujugunya mu nyanja. Rero aba bamarayika baciwe aba bashutswe Bibiliya ivuga yuko itazabaciraho iteka kandi nta gihano na kimwe kizabageraho. Mwibuke yuko ubu butware tubuhabwa n'uwo wicaye ahera hahera Pawulo ati mu ijuru rya gatatu mu ijuru aho ngaho ari na Bibiliya ivuga mwiyo mu amajuru arindwi ariko niyo mpamvu imanza z'abisi hari n'urundi rubanza bakomeje kumbwira ati se kurimbuka kwa Sheitani cyangwa se kurimbuka kwa Satani ni ukuvuga ngo Satani baramutse bamurimbuye nikiremwa muntu cyose cyarimbuka kubera ko ikiremwa muntu cyose cyuzuye iki cyuzuye ubushitani. Ni ukuvuga ngo Satani rero amahirwe afite ni uko ikiremwa muntu cyose cyuzuye iki cyuzuye ubushitani. Baramutse bamurimbuye n'ikiremwa muntu nacyo cyarimbuka. Ariko barabamarayika baciwe nabo baramutse barimbuwe kuko Bibiliya ivuga yuko bashutswe abantu bashutswe baramutse barimbuwe ntago byabaho kubera ko bashutswe bakayobya Imana izababarira kubera ko Bibiliya ivuga ngo ushuka umwe muri abo bana bato ati byamubera byiza nuko bamuhana. Okay, turakomeje rero twe turi kumwe n'urubanza igigangombe iyi ni Imana bita igigangombe yaturutse ikaragwe yaturutse mu Bugande ariyo igigangombe yaturutse mu Bugande mu bwoko bw'abacwezi. Igigangombe yaturutse mu Bugande mu bwoko bw'abacwezi ariwe igigangombe ryababinga na nyundo na binego bya kajumba. Iyi ngiyi rero mureba ahangaha iyiyo ni Nyabingi biheko yaje aturuka ikaragwe k'abahinda muri Tanzania araza ba mu Rwanda aba mu ndorwa bakazajya bamutura amaturo bakazajya bakora imigenzo n'imiziririzo ariwe Nyabingi biheko. Uyu rero Nyabingi biheko yagiraga umwana bitagahu bakaba bara Nyabingi biheko yaraturutse karagwe k'abahinda muri Tanzania akaza akaba mu ndorwa ariyo rero abantu benshi bakunze kuramya. Noneho hano tugaruke kuri iyi Imana nanone twifashisha duca urubanza Imana yirarire cyari kirarire kinini cyane cyabaga mu majyepfo uko mubibona habaga harimo ikiyoka cyarazaga kikizingira aho ngaho mu irarire bakazana amaturo. Tukagaruka ku Imana Yesu Kristo Imana Nyabingi ubwo muzajya mubo Imana Bikira Mariya abantu benshi murabizi baramupfukamira baramuramya n'Imana y'inoza n'Imana y'umurinzi harimo n'Imana ya Ara n'izindi mana zigiye zitandukanye. Aho izi mana zitandukanye rero twifashisha mu kuba twanaca n'imanza mwibuke yuko Bibiliya iravuga ngo muri Yohani igice cya 20:23 ngabo muzababarira ibyaha bazaba bibabariwe ngabo mutazababarira bazabipfana. Ni nayo mpamvu twicara ku ntebe y'abacamanza tugaca imanza ndi umwavoka I am judge ndimo ndacira imanza abazima n'abapfuye n'ibiremwa by'umwuka ndetse na Satani ubwe ndetse n'izi mana zose nazo ndazicira urubanza. Ubutware nkaba nabuhawe n'uwo wicara hera hahera uwo wicara ku bakerubi hejuru akaba hari abasirafe ugoswe n'ibizima bine n'abakuru makonyana bane ugoswe n'abamarayika mbese wicara ku ntebe yaraje. Niho ubutware bwaturutse noneho buraza mu bubasha bwo gucira imanza buri kiremwa cyose. Ndi umwavoka ubu ndimo gucira imanza buri kiremwa cyose buri icyitwa Imana cyose cyaba icyo mu isi cyaba icyo mu ijuru kandi noneho Bibiliya iravuga ngo muri Zaburi igice cya 82 Zaburi ya 82 umurongo wa 6 ngo muri Imana
ariko tuzapfa nk'abantu. No kuvuga ngo rero ni nayo mpamvu ubutware buza buvuga kubi tuza ducira imanza. No kuvuga ngo iyi si yacu iyoborwa n'Imana nyinshi, ariko izo mana nyinshi wenda navuga muri zimwe gucibwa kwazo, hakaba hari zacitse, hakaba hari n'izikiriho. Nyine uru ni urubanza, ni urubanza rw'abisi rusohoye ngo nuko buri muntu wese ngo aracibwa urubanza bikwiriye n'ibyo yakoze. Ni ukuvuga ngo rero hari ibyanditswe byinshi turi busome, wenda reka tube tugiye kureba mu gitabo cya Yohana, Yohana 12, Yohana 12 turasoma umurongo wa 31, Yohana 12 umurongo wa 31. Ubu urubanza rwa abisi rurasohoye, ubu umutware wa abisi abaye igicibwa. No kuvuga ngo ubu urubanza rwa abisi rugeze gute, rurasohoye. No kuvuga ngo urubanza, uru ni urubanza turimo, kuri kumwe n'Imana 12 naziberetse, turimo gucira imanza abazima n'abapfuye ndetse ni n'abaciwe. Wenda hari bamwe nakomeje kumva mutabivugamo, mutabisobanukirwa neza nyine, ariko uko uru rubanza rumeze Bibiliya, wavuga ati se kubera iki urubanza Imana yaruhaye ikiremwamuntu? Impamvu uru rubanza Imana yarumaye ngo nduyobore nk'umwavoka, nduyobore nk'umucamanza, hari impamvu. Reka dusome muri Zaburi igice cya 43 umurongo wa kabiri, kandi nushyire umugaragu wawe mu rubanza, kuko ari ntawo mubabaho uzatsindirwa mu maso yawe. Ahangaha ni Dawidi uvuga ngo kandi ntushyire umugaragu wawe mu rubanza. Hari impamvu Imana itakujyana mu rubanza, urumva? Urwo rubanza rero ni njyewe rugomba kujyaho nkagucira urubanza, kuko nanjye sinjye witoranyijwe, natoranyijwe n'uwera w'abera, natoranyijwe n'umwami w'abami kugira ngo ncire imanza abari ku isi ndetse n'abari mu ijuru. Bose ni njye ugomba kubacira urubanza, ndi uwatoranyijwe. Imana niyo yantoranyije. Reka dusubiremo muri Zaburi igice cy'ijana na 43 umurongo wa kabiri, ngo kandi ntushyire umugaragu wawe mu rubanza, ngo kuko ari ntawo mubabaho uzatsindira mu maso yawe. Nubundi Imana ibaretse mukagenda mukajya imbere yayo mukajya kuburana nayo, ntago mwatsinda urubanza, nta nubwo mwabona n'ubatsindishiriza. Ni ukuvuga ngo hari impamvu Imana ibireba ikabona yuko urubanza utarutsinda yaruha ikiremwamuntu kugira ngo kiruburane. Ariko ni ahantu henshi cyane Imana iravuga ati mfitanye urubanza na Efurahimu, mfitanye urubanza na Aburahamu na Yakobo, dufitanye urubanza, baracumuye bakora ibyangwa n'Uwiteka. Uru ni urubanza rero rwo kugira ngo usobanukirwe, umenye n'aho uzanyura n'aho uzajya. Reka dukomeze turasoma ikindi cyanditswe kiri muri Zaburi y'ijana na 33 umurongo wa gatatu, haravuga ngo Uwiteka wagumya. Muri Zaburi y'ijana na 33 umurongo wa gatatu, Uwiteka wagumya kwibuka ibyo dukiranirwa, mwami ninde wazahagarara adatsinzwe. Ngo ninde wazahagarara adatsinzwe, Imana ikomeje kwibuka. Ni ukuvuga ngo rero uru rubanza rw'umuntu, uru rubanza rw'abamarayika, uru ni urubanza. Kandi ni ukuvuga ngo Bibiliya iravuga ngo duce imanza bikwiriye n'ibyo abantu bagiye bakora. Hari nk'amategeko amwe n'amwe tugenderaho duca urubanza, hari nk'amategeko wenda mu gitabo cya Korowani
hariho amategeko bibiliya korwani ni igitabo cyamanutse kivuye mu ijuru ni igitabo cyanditswe n'imana ariko harimo nk'amategeko icumi tugomba kugenderaho nanone duca urubanza harimo itegeko rya mbere ravuga ngo ntukice ntukibe ntugasambane ntukarye inyama y'ingurube ntukanywe ibisindisha ntukarye umutungo w'imfubyi ntukibe mu bucuruzi ntukarye ruswa cyangwa se ngo ubone amafaranga binyuranyije n'amategeko ya Isilamu ntukabeshye ntugasebanye n'andi mategeko menshi tutabashije kuvuga ni ukuvuga ngo hariho abantu benshi bakoze ibyaha bikaba ngombwa ku Bibiliya ntagatifu ivuga yuko abo bakoze ibyaha bagacumura bagakora ibyangwa n'Uwiteka bagomba kunyuzwa muri pirigatori bakababazwa kugira ngo bya byaha byabo babanze bakubitwe inkoni nyi bababazwe noneho ku munsi wa nyuma ubwo hazaba habayeho ijuru rishya n'isi nshya bakazima mu bwami bw'Imana ariko no kuvuga ngo babanje kunyura hehe Bibiliya Bibiliya ntagatifu ivuga yuko hari abantu bagomba kunyura muri pirigatori iyo pirigatori rero ku muntu wakoze bibi agakora n'ibyangwa n'Uwiteka nawe agomba kubibabarizwamo aciye muri pirigatori ariko ubwo nimba hari pirigatori y'ikiremwa muntu harimo na pirigatori y'abamarayika baciwe hakaba hari na pirigatori ya Satani kuko ngo byose bizahinduka bishya ya no kuvuga ngo rero urubanza nuko nguko tugiye kuba tu mukanya tura uru rubanza tuzarukomerezaho n'ubutaha ariko uru rubanza rwavugaga ni hehe ikiremwa muntu kizajya ni hehe abamarayika baciwe bazajya cyangwa na Satani azajya cyangwa nabo bamarayika no kuvuga ngo kubera ko ijuru bari rwaniyemo hakameneka amaraso no kuvuga ngo ijuru rizaba rishya n'isi nayo izaba nshya ariko byose iyi si izaba ari umudugudu mushya n'ijuru naryo azaba ari umudugudu mushya tuzakurikiza kubera iki nubwo tukirimo gucira imanza bari ku isi numvishije hari abavuze ati kubera iki papa bamupfukamira ariko Bibiliya irabivuga ngo turi Imana muri Zaburi ya 82 umurongo wa gatandatu ya ariko muri izo mana nyine ziraza zikikorera ibyo zishaka nk'uyu ryangombe ryaba bingana nyundo na binego nawe yaraje mu gihugu cy'u Rwanda nawe araza kuri ibyo ashaka n'uyu nguyu nyabingi biheko nawe yaraje kuri ibyo ashaka n'uyu nguyu nawe Imana yirarire nayo yaraje ikora ibyo ishaka n'uyu nguyu Yesu Kristo nawe yaraje akora ibyo yari yagambiriwe yari yanatumye n'uyu nguyu nawe Bikira Mariya nawe yaraje akora nawe hamwe n'iyo nguyu Imana y'umurinzi. Okay, ni ukuvuga ngo dufite urubanza ruzakomerezaho tureba ese dukomeza kureba uwo munyabugome tukanavuga n'urubanza ese kubera iki bamuramya abantu benshi cyane kuko na nyisogokuru wanjye bajyaga bakaramya Imana Bikira Mariya bakamupfukamira bakamuramya. Tuzareba ese kubera iki bamuramya kandi yarapfuye bamuramya kandi atakiriho ari wenda bakavuga ngo yari afite umwana umwe witwaga Yesu Kristo ariko afite n'abandi bana muri Bibiliya muzabisanga muri Matayo bamubwira bati ati Yesu ati ngwino bashiki bawe na bakuru bawe baragushaka ni ukuvuga ngo hari abandi bana bamukomokaho Bikira Mariya hari abandi bana bagira gute bamukomokaho ni ukuvuga ngo uyu Bikira Mariya yari afite umugabo bita Yosefu ya no kuvuga ngo rero tuzakomeza turebe n'uwo munyabugome wahishuwe ya abenshi baravuga ngo uwo munyabugome ya uwo munyabugome ni papa ngo kubera yuko uriya mubare 666 ngo uri ku ngofero ya papa ngo niwe munyabugome wahishuwe ngo kandi ngo ni nawe ngo uzateranya amadini bakazajya basenga ku cyumweru niko abantu benshi cyane izo manza urumva ni manza z'urudaca bavuga yuko no kwica uriya munsi w'isabato nyine kubera ko isabato irera isabato ni ikimenyetso gihuza umuntu n'Imana isabato nicyo kintu kigaragaza kuremwa kw'ibiremwa muntu isabato ni kuremwa
ni ikimenyetso kigaragaza umuntu n'Imana. Ni ukuvuga ngo isabato yikuweho naho umuntu yaba agihuriye n'Imana. Bavuga ngo uyu nguyu nyine uyu bavuga ngo ni uzanategeka yuko habaho icyumweru. Ni imanza tukikurikirana kugira ngo turebe uwo munyabugome ninde, kuko ubu ngubu ntago turabasha kumusobanukirwa no kumumenya. Ese koko niwe bavuga ngo ni papa koko niwe? Nabyo tuzabikurikirana tubirebe, ariko ntago ntabihamya dufite. Aho urubanza nyine tugiye kurusoreza ni ukuvuga ngo nk'ibyo birego nyine mwaregaga nabihamya mufite byabasha kugira gute kuba mwakemeza yuko papa ari we munyabugome uvugwa muri Bibiliya? Ni ukuvuga ngo dusanze papa nta cyaha kimuhamye. Ya tuzabikomerezaho tureba n'ibindi bimenyetso kubera ko papa nta cyaha na kimwe kimuhamye.